Ibyo njye mvuga n'ibyo njye nkora. Bamfashe bamwita. What? What? Jesus is Lord! Hey! Abarezi ndabapfunyikira sha, bazajya barya bonyine. Ugize ngo umunota ntazi ko haracyari ibyiringiro. Imana yacu ni Adamu wacu umwe, amaraso yacu. Hahiye koko. Ugize ngo Imana yacu ni Adamu wacu umwe, amaraso yacu. Andebe nk'uko bari kundeba. Twararize Rwanda. Hari agakobwa k'amano nk'ay'ipusi kavuye mu gihugu kimeze nk'abakobwa, giteye nk'abakobwa gusa. Ariko ibyara by'abakire bibaho neza. Reba nka ruriya rukobwa rufite amano nk'ay'ipusi baruye mu nzu ruteye nk'umuntu. Baba we, ibyara by'abakire bibaho neza. Kanjya kuziba zira. Hahiye koko. Ugize ngo ugize ngo Ye baba we. Amateka yawe mama. Noneho bitancirira na mama ntabwo ntamukira. Ugize ngo Ntituzasibagirwa tuyumvamo. Ugize ngo What? What? Jesus is Lord! Hey! Uzirengagiza ko nta muzungu nta mwirabura utsinda amoko wimakaza amahoro. Ye baba we, zizishiriye noneho sinari kumukira. Ugize ngo Bari kunyica noneho se ubu nari kurara we. Mama wo muri buriya noneho yari kundaza hanze. Ugize ngo Kandi ubu kiriya cyana nta n'ikintu cyakoze kigiye kuza gihite gihitira mu nkono. Ariko naragowe koko mama wa. Ugize ngo Dadi, abana b'imfubyi twaragowe pe. Nza kuba mfite mama nanjye mba ni umutesi mwakirisha. Ugize ngo What? What? Jesus is Lord! Hey! Kanumbe kuzinduka vuba, ndabona hakiri akanya gato. Adamu wacu umwe, amaraso yacu nawe. Ugize ngo Yewe, byanze mu bakire bibaho neza. Rero aka kanyamukono nkwereke, byanze mu bakire bibaho neza we. Ni wane. Ugize ngo Ni wane. Ugize ngo Bamfashe bamwita. Nze nkwereke ibi bigongeye kubisohora. Uyu mufuniko mupfundikira aya mazi abarucira. Ugize ngo Ubuke make. Hahiye koko. Ugize ngo ugize ngo Abarezi bapfunyikira sha, bazajya barya bonyine. Reka nanjye akamajyana munsi y'igitanda. Ugize ngo What? What? Jesus is Lord! Hey! Ariko mwana kandi ikirashira. Kuba nkunyaze nkagukura ibwami nkakugarura mu bagaragu. Amazindutse amazi se gute noneho nkuko byarayinca ubu se ndarara ye koko izi nyama zigera. Ugize ngo Inyanya nashyizemo, ibirungo byose nashyizemo ubu bigiye noneho baranyica ubu se ndarara ye basi sha wa mana we niwe uri bundengere mama kiri none aranyica kapfundikira amazi. Ugize ngo What? What? Jesus is Lord! Waranyica ubu se koko ndamubwira agiye kumena amazi maze koza ibyombo nsanga. Ugize ngo Nagiye kumena amazi cyagiye wansize ndi koza ibyombo. Nagiye kumena amazi ngarutse yari isafuriya y'inyama nsanga harimo amazi. Mwese si uburangare bwawe? Ubundi se wajyaga kumena amazi usize inyama hanze n'abashonji baba hanze utazi? Ugize ngo Ikigoryi. Wasanga wagiye kumena amazi ugasanga boboriyo yaziririye, ntabwo uzi ukuntu ishonje. Ugize ngo Mubaze nawe uburyo uri ikigoryi. Ni gute imbwa yabasha gupfundura isafuriya noneho ikavanaho inyama, yamara kuvanaho inyama igahita isukamo n'amazi? Ugize ngo nawe umpagarikije uri kunyibaraguza. Reka ncara mu gacinjiro ngende mbabwire ngo bakubarize isanduku yo kuba baraza kugushyingura. Ugize ngo uramuzi ubugome nawe, ariko mani nawe uri umugome uti gute? Ubwo se waje kunsabira imbabazi mani bataza kumva. Ugize ngo urabona kurara hanze. Ahubwo mani wowe urimo urantera sitingi, reka nigende, reba n'ingofero y'abandi wawe. Ugize ngo What? Jesus!